Wowe batamye aho ngaho. None se kugira ngo turapfa kugabona. Haguruka rero. Kosha wagisaza utitwaza ngo hano kumungo ntukore. Ninga mbayoboye ntabwo. Ndakwiye tuwakiginga ugenda ndafatanya ruhara. Umva. Kakobyara. Niko tunangiranye na se wari uhari. Kandi nangirwa n'amakinya ngo niwe ukora cyangwa utaha. Mwana kiragira ikinyabupfura. Genda wakiginga. Mwana ukantere urutoki nabi. Wewe urutoki rwanjye. Nanjye ngo ndi kuja gushaka abagenzi naho karateye nabi. Ni guhamagarara. Yego databuja. Nari nyarukiye mu rugo gatonya. Nari ndi mu kazi da. Iminota 5 ni myinshi da, ni iminota 3 naba mpageze. Kansimbuke oya kansimbuke nyizane ndagusanga he? Kuri wa murima. Aya da kakanya se bireze ujye gushaka umusherisheri. Oya kaza nyizane tuvugane. Sawa sawa. Cyo ndagikuraho bitatu nagaswingenye. Ukeneye yicuza umuze utagira nabi. Anda tumukorere. Zamura ariko. Zamura. Ewe mufateho ewe. Toujours meilleur. Plus fort. Uh-huh. Monsieur, continue. Amapatura ko ndi kubona yashyizemo amadarubindi none uwo munsi ndayamukura ibyo yigize. Kugira ngo ngwire hano abanze ukagendera. Reka tugende. Wagisaza iryo ni buri kujana. Kandi buri wese ndumva ukoze urumva nta mpamvu yo kuvundisha abantu. Narababwiye ngo uyu ni umwana wanje. Wari umwana wawe twese twaje gusaba akazi. Ariko si kano gakobwa ko kagira go manwara. None ndamaze. Akimara. Ubundi wavutse he? Hengeka mutengeka mutima hose. Reba utumye izima. Washira mu muhanda umeze neza. Igera hano ariko hejuru ushaka kugusha wirya tereka mutima. Ndebera nk'uyu mupaturo. Uzi uko ko wicayeho ubundi akata. Ubu ko wicayeho ubu mbona akata. Amafaranga ugabonaga aragoraga agicuzi kugakobokera biragoye. Aho ndebe. Uzi ubundi akata. Kandi boss nawe uriyenzaga. Nusubwo ukona ndagerayo. Tera marushariyeri tugende. We. Bosi mwenye. Bosi nirashira nyine. None ubu ndaguma mpagaze. Burundi hari amabuye rwose cyangwa gahari. Tureho. Rwose mugashira hari. Ucho. Mashira hari. Oya no. Twajyane kwa mujyane hariya mwese mukirasanga ibintu biri very nice. Turagajyana he? Murajyana hariya ngaje kwa. Tugakuye hariya tugasubize hariya. Ariko muzaze muri gutegeka. Uza moto ziteraga marishariyeri. Bateye marishariyeri tukava aha ngaha tukagenda akazi nta kera abakozi bantegereje bambuye. Aba boss b'iki gihe wagira ngo rebera nk'urubunamani. Bambuza gwe. Bambuza abakozi bambuza. Iyo ngo niyanjiragwa. Nyarutse nyarutse. Kandi uru boss ubu naruhira. Kanze gukururireho twagiye. Uri gukurura si uri gukurura. Ngwino ndi gukurura marishariyeri ariko. Ubwo ni guca bakurura. Okay, iri kugendera za gake gake. Ngwino tugende. Ngwino. Wari boss yumvira kuri moto. Manuka ushobora n'amafaranga yawe. Amafaranga nguha. Ariko buretse kugira tworoshe ibintu. Ntabwo ngonaga abakiriya bantu. Ntabwo ngonaga abantu rwose. Gashobora ufata inyuma. Kankorohereze. Fasha ngo marishariyeri ngo wabuze ukuntu ugenda. Tugende. Cyo kurura aho ngaho rero. Cyo guhakurura aho ngaho. Kurura aho ngaho. Komeza. Agasururu kanje kari gasururwa n'amakinyi umusaza mugenzi wawe rwana yigeze afata umusururu. Akubundi kira gisaza ngo ni cyaswa ngo ni cyo cyo cyako. Ujyaga amabuye cyagiye. Kurura okay. Ngwino. Ngwino. Buretse nkurure. Ngwino. Kurura. Kurura tugende. Nasi kongera ukicara. Twagiye. Kongera ukicara. Wakoze isirira amafaranga kugabona garagoraga ntago gabaga goroshe. Komborera muzoje nkubwira. Asa ubundi wicaye umugenzi yicaraga gute? Intambara. Umugenzi yicaraga gute? Intambara zitabayeho wavuga iki? Wambira kuri moto wahamya ko uramamagara ngo gutwara none ushaka kuza. Wambira kuri intambara zitabayeho ngo habanze hashe. Watwara moto tukagenda ukareka kunyera. Urayivana uyiva. Ntabwo nyiva hotera marishariyeri. Urayivana uyiva. Tera marishariyeri tugenda. Urayiva. Nasaba icara neza rero. Icara neza. Wagiye. Intambara zitabayeho. Ureba ibintu kureba ruguru utagira umusoma. Wowe se uri kure. Kandi muzenje nkubwira. Ubu ni guca abagenzi bicaraga kuri moto. Ni guca bicaraga kuri moto. Moto yagiye. Twagiye rero tugenda tugiye kugerayo. Ni guca bagendera kuri moto. Icara neza niba uticara neza umanuke. Uricara neza ni wicara neza. Nicaye neza twagiye. Komuze wakwicaye neza. Tugende wanjye gerewe gisirira moto tugende. Utagere no kunkubitira kuri moto. Gisirira moto tugende. Esatse narayiguze witonde. Twagiye. Abakozi amafaranga buriya bari gupfa ubusa urabizi. Akomuze uramanuka ntumanuka. Okay. Nanje nutagajya wagavunikiye. Okay. Wanjyegera urangwisha ufite ibibazo. Umugwishaga abantu mukabesha ngo ariko reka tukikaguzamwe. Bareka gutwara urukunki kabimeze. Ariko bareka gutwara urukunki kongegera. Haba wanjyegera, habe mabengene wanjyegera. Habe. Ariko reka kuntwara uko mubagura, ntabwo ari imishingirizo utwaye. Utwaye umuntu kandi utwaye umubose, umuntu uzakoshera amafaranga agashusha. Wintwara uko mubagura rero. Iki ntabwo ari igikoma gishusha urukundo. Nicaye kigore kuko nanjye meze nk'umugore. Mugenzi yicara ku muntu ashaka, ntabwo bamuforosa kuko aricara. Ushinzwe iki hano wowe? Ushinzwe iki hano? Ntabwo tugezeyo, ntabwo tugezeyo, ntabwo tugezeyo. Kuko zangegira nari kuzibona razihugitse hehera. Ngabariya barahari. Uretse mwandeba ingegera ahantu ziri. Ariko barahari. Komeza. Gera imbere gakeya. Fata kasiki yawe. Ifata ariko ndeba ahantu butugunye kasi. Abakozi umuntu aba yabashize muri ngo bamanze bareba ko bagezeyo, agasanga ntubageze. Ese mwageze mora? Ko mutari gukoresha muterure cyane. Ndabakata amafaranga ndagamaramo. Narinzi ko ndagera ahangaha ngasanga buri kimwe cyose bagishize ku ruhande, byose babirundanyije babyicaje ahantu hamwe. Nendebe n'ingegera ziraho zigaritse amabundi raruguru ko nta kimwe cunamye hasi. Rebera nka biriya bisaza. Bosi we. Mwoga hunama mu mugina mwe ntabwo kazi mba nabahaye mwangegeramo. Monsieur, avec qui continue? Oui, oui, oui. Mwakwihiringa mutakwihiringa, mwavunika mutavunika. Ntangegera nimwe izabona n'uruceri rw'ibugani. Ntabwo nshaka ubwo buye bw'ubunzugunyu. Izo ntabwo ari imigati wikoreye. Urafata ibuye nka ririya aba ariryo wikorera barigeza. Iryo rambika ngo uje gufata amabuye manini haruguru nawe ruguru. Kujya hapa. Twarayakubakeye. Aya ngaya. Shefu. Ndakinda umuntu azabona akitamuvunye. Ubu nje ndaturutira hose. Kwikorera byose. Ko wagisaza nje nonye kuvugisha turapfa kugira ngo mwese mwikusanye mbabone muranga. Ako boss nawe uri kuvuga nta n'ikintu wazanye ngo umuntu wenda bayatiganda buri kuvuga ikibundi mwawe masaha. Mwese mbabone mwibumbiye ahangaha. Twanze. Nta kibazo. Nyaruka muze nyaruka. Aha. Je suis en gros. Wampimbe. Ngo attention. Ngo boss. Buri wese yikoreye akarishira ku mutwe. Nagira ngo muyacangure buri wese yashiruka. Ko nja kubaha akazi ntago mwavuye ahantu hamwe. Urukumva musaza? Mwavuye ahantu hatandukanye ntago mwavuye mu rugo rumwe. Nagira ngo muyacangure amabuye gose muganyereke buri wese ago yatunze. Gusa ibyo nikorera iri ikimenyetso. Reba kiriya gisaza kiri no kugabana. Senke. None. Iyo ni imifuka y'ibirayi uri kubarira aho ngaho. Akoze. Ntabwo nshaka umuntu ndavuga akamvugiramo. Niko ameze umuhungu wanjye. Umva naribyaye pe naribyaye. Haba muvugiragamo. Nawe wagisaza ureka kukuraho urutaro bwawe. Ngo kujomya kundiswa. Uzikondiswa. Kugira ngo n'umushara gugu umunsi ko ngubandike. Buri wese anyereke. Ewe data ko inzara iranyishe. Ewe data we. Munyarutse munyereke buri wese ahantu agera. Ariko parido. Juhere no kora karembere yanje. Parido monsieur. Parido pe parido. Parido. Nimba ari amabuye. Twa ntabwo tutagize. Baza bavuga ngo one team full successful. Uba president oya kamu hiya ngwino. Benesi. Ewe. Cyongereza cyanjye kirapfuye. Eh monsieur avec cantine. Umva. Français ça limite. Utaza ni ibintu by'ibyongereza ceceka we. Utaza ni ibintu by'ibyongereza. Ko boss ni mutarize nuko aje ducecekera. Uravuze ngo buri muntu n'amabuye yiraga umunwa nukubere. Attention. Wakirukanye. Unaniwe kunnya mukananiwe no kunnya no muko bandi. Yego. Ese kunnya nakaje Muceceke mvugane n'umusaza. Atanu c'est Pierre. Biragaragara ko wakoze amafaranga umuntu yakaguhembye garagaba bose. Ikintu kigiye gutuma nkwirukana mu kazi rero. Nyumva neza. Nishika. Wagize umunwa mwinshi. None sinakoreye akamama. None koreye akamama. Umva dukeneye yicuza ibyo kuvuga ngo twatwaye kunikiye twayeruhiye. Jewe umva. Muzehe humura baratwishyura. Baratwishyura. Byanguye aha. Byanguye hano. Boss yagize ngo ni imikino. Boss uratwishyura ntabwo uri butwishyure. Tuba twayavunikiye mwana, tuba twayakobokeye. En general warebye. Muzehe banguka nari bino turi gusiga. Ewe tata we muzehe nawe ucare. Nawe turebe nimba boss. Akeneye yicuza. Ntabwo twabwirirwa twiriwe mu mabuye. Ewe we. Urunaniro guranyije. Urwo runyundo rwampakuye bwana ngo ikintu kivuye. Ariko nzire gute ntaza kwicuza amajyana. Nari nakubuze goko. Wani tufura ariko. Ibyo bintu by'ingundo ndabizaga muntu. Ariko uzi ko utakunda ari rasi. Apana ntiwivange mu byacu mubireke. Ako nyakamege. Wani umusubiza ngo rwubika mwasohokamo. Tegeko ferme la bouche. Wani tufure. Kise Petero utambe Petero Kristo utambe Mesiya. Ah, muceceke. Mwebwe ntabwo ari mwebwe muratwara. Kayi kabice. Attention general. Amafaranga. Boss ewe. Ako ngiye dukeneye yicuza. Baragakobokeye. Nimuvuge make nukuri muragabona. Urakoze cyane. Yicuze. Oh, ni wowe boss. Nukuri mushenzi. Abudeneze. Umva iryo jambo ry'uwo mushenzi avuze neza. Umva iryo jambo utyo igorora. Mubyeyi mushenzi mubyeyi. Mugira mu mwese muceceke. Muravuga nuko mbahaye umwanya. Yegera. Cucu. Icuzi rwarayobokeye. Nimuvuge make nukuri murayabona. Ndakajya ndakajya. Rwarayobokeye. Nimuvuge make nukuri turagabona. Abicuzi twarayobokeye. Nimuvuge make nukuri turayabona. Ayiwe abicuzi twarayobokeye. Nimuvuge make nukuri turayabona. Abicuzi twarayobokeye. Nimuvuge make nukuri n'amotari yaje mwa. Abicuzi twarayobokeye. Nimuvuge make nukuri turayabona. Gaciro ka Nyagasani ndagushimiye nkweretse abagaragu bawe bari aha ngaha. Icubahiro kibi cyawe Mana. Nkweretse izi ngegera ziri aha ngaha ngo zabiguhembwa bw'icuzi kandi nta n'ijana zakobokeye. Mana ndagira ngo urebe uzohereza zije kwishyuza hano ntabwo ari ku itetero kandi ntabwo mpembaga n'akazi ngiraga. Mana ubyakire mu bawe izina ryawe rihabwe bw'icuzi ndabizi bagakobokeye cyane. Kandi Mana nawe urabona amatara ntwaraga ntawe uri aha ngaha. Yego. Ikindi Mana mbabarire ntibamumbanye ngiye guhamagara amatara amafaranga bw'icuzi. Nibeshe mwe. Umukobwa w'umugoyi nzabongerereho. Umukobwa w'umugoyi nakwereka cyangwa umukobwa w'umugoyi ndaguhombanye ndakwihombanyiriza. Aho ngenda imbere n'inyuma amafaranga ngabazanire. Urabona bose ibifu byururutse bameze ndagiraga ngo mana. Eko niba yamba ubukene n'ubw'inzara nabwo meze nabi cyane. Ngenda gura mbere cyane kuko mana mureke itore agiye gutangira kuri umwe. Mana urukureba uyu mumotari nawe ndabizi ari kuta cyane. Igitenge cya musazi ntabwo kihute nicyo kigezweho weho bariranye ndangije gusenga bategomba nawe wagize aratwishura ayicuza inate ya turamusatura. Ayiwe nagategereje yagiye kare. Shani mutabire kubyina nyine. Mucuye kubyina. Nimuririmbye ayo mano yaje ayo uzakibona n'umutwe n'umurabo. Umva nukuri kiriya cyane cyawe gitwibye yicuza ujya kukwica azane agaswera. Turakubamba niwatuzanye amabara nyoko umufate mukore. Nagategereje yagiye kare. Shani mutabire kubyina nyine. Mucuye kubyina. Nimuririmbye ayo mano yaje ayo uzakibona n'umutwe n'umurabo. Umva nukuri kiriya cyane cyawe gitwibye yicuza ujya kukwica azane agaswera. Turakubamba niwatuzanye amabara nyoko umufate mukore. Bigenje nunu nibansanga hano barampa mama baranyica kandi barabukoresheje nangije kubakoresha amafaranga gabo nta n'ijana nabahaye ariko ntashidikana ariko ndababwira ngo rirangigira ni mudugudu none kimwe ngo kibabeshe ngo bazagaruke ngo bansange hano. Okay, ntacu ariko mfite ubwoba mfite umwuma mfite inzara ndashonje ibijyanye iminyurogotwe nazo ziri kunyura ku ruhande. Abakozi ndabona bakamejeje rero ngo bashaka amafaranga gabo kandi sisiteme yanjye nawe twizeho niyo kubahuguza kubabwira ko nigeze mbakoresha nta kazi ngira nta nako nigeze nkoresha. Ubwo nawe mbere yo kugira ngo ntibakigusanga hano rero igihe baba bazi wenda ngo hano baje kubabona bahingutse aha ngaha bakubabwira ko nta kazi ngira nta n'umukiro uje ukoresha ngo yambure nta murimo na umwe mfite ko niberaga muri za Canada nabaga nina. Nimba banasaze barangira inzira bageze i Kigali n'iyindera ibaga baranyura mu mujyi bamanuke Shyorongi babace no kuri Kongaseni no ku Gacuri nibagera za Shyorongi bahita batunguka Nyabugogo hano barabura ndashira umuteti bashana irabagezayo neza kandi cyane ariko bangabanyijeho umuntu. None singo byagenze bite? Ariko ngo nzabambura amafaranga zisubiza ukuntu twabigenje twarabigenjeje nawe urabizi nta kibazo bari ugomba kubaguza ukabe akantu kawe karimo. Ese baba bazi ko ba mudugudu bo tubayeho ibyo byose ariko ntacyo nta wewe wigira ubwoba tugomba kubaho. Ndagiye umva twara yakobokeye mudugu twara yakobokeye nimuvuge make nukuri turagabona onga gicuzi twara yakobokeye nimuvuge make. Nzabibona nzabyicuzi twaragakobokeye nimuvuge gake n'ukuri turayabona nzabyicuzi twaragakobokeye nimuvuge n'ukuri turayabona nimuvuge gake n'ukuri turayabona nimuvuge make. Ufite ikibazo gikomeye. Mufite igihe kibazo. Utatubona turi kugwenyuka. None se hano babaye muze mbimenye. Dushaka gicuzi. Buri wese kukicara babaye. Twaragakobokeye. Amazina ganje hano bimeze bi. Amazina ganje mu buzima busanzwe banyita Muzehe Rwubika International kuva muri Nyanza ukamanuka ukagenda ukazenguruka ku gahoro hose ukamanuka niko mazina ganje bwite. Muzehe vuga gake vuga. Nanjye je suis francophone Jacques Maniraguha uturuka muri Ndabanyurahe. Matama yicuzi yanje sabi yanapfa. Kumvikana murabizi ko hano ndi umuyobozi. Ndayicuzi. Nanjye nitwa Kenya. Dukeneye ayicuzi. Muzehe ufite igihe kibazo. Jewe agenda mfite kuba nkanansya. Nkanansya akora akamama. Akamama. Navunitse akaguru. Namuhuyeho. Wavunitse uri gukora iki? Njewe nari gutanga mbese kugira ngo ndebe ko u Rwanda rw'ejo. Ikibazo ukuntu kimeze nibyo nababwiye. Ana we fasha nkwereke. Oya ntiwiyahure. Fasha. Uzi kugira ngo ntiwiyahure. Ariko mba nkubwire yo muhuye. Umva nkubwire mudugu. Muze mureke twumvikane. Umva nkubwire. Kuva nava muri Kongo n'ubwa mbere nkoze nca. None u Rwanda rwo rumukoresha kuriya. Ibyo mwana ntabikura bivanga na kosha. Wewe wakari ubuso wavuka. Urumva ikibazo dufite. Umutanga twarikoreye. Amabinga garakanutse. Amaso garatunutse. Ariko menya mwibagiwe ko hano ariho biri muri ibitaro by'Indera hano. Nese ni kihe kibazo kuva na ikibazo dushaka n'icuzi. Twaragakobokeye. Hagarariye indushi zo mu mudugudu w'iwacu. Twagize duca tuja gukorera nubwo mudugudu. None sibona kuyobewe si umuyobozi wabo. Ubwo mudugudu. Byagenze bite? Gamabuye gose gabaga hahandi muri Rwebeya. Naragikoreye ni. Nagwa umucanga gose. Twarabivanguye umukire araza abibetabeta arabivanga. Reba muzehe. Oya muzehe ntabwo byashoboka ntabwo yabambura. None se namba mituweli wese. Reba mituweli. Mituweli. Akose mudugu. Ugiye kwiraza Nyanza nk'abareyo. Nawe mbikwibutse. None tutahe. Icyo ni kimwe. Ntabwo umuyobozi abanyarwanda twagiye ngo bamuhaye. Muzagarukeje ikibazo. Iki kibazo Repubulika bimenye. Kagame amenye ko inkora gato ntabwo yabambura. Aha ntabwo ari Indera ndugu nawe nagategereje yagiye kare. Cyo nimudabire kubyina nyine. Uciye kubyina. Nimuririmbye ayo mano yaje. Ayo mano. Umva nukuri. Kiriya cyane cyawe kitwibye yicuza. Kukwica azende gaswera. Turakubamba. Ni watuzanye amabara nyoko. Umufate. Mukure. Mva kwishyura Jasu ikabutura cyane asimara wagiye ugabanya ubu ikabutura mani Jasi none se ubu uri kugira ngo umuntu yere kuyambara amakabutura yageze ku bakecuru bo mu cyaro none se iyi kanzu nayo kuyambara se ndi kugenda najya aho igapasuka ubwo si ubwo none se nta kariso wambaye kandi waceka twambara amakariso wambaye ikabutura nta kariso wambaye nawe mujya mwambara bya bintu by'intu z'abajyana mu ruzi niba ari no mu ruzi. Reba ukuntu uri ikirimanganye. Ko nkubwiye ngo uterure icupa nkunda kubwiye ngo nsukire. Uzansebya mana yanjye mu nzira njye kwishyura. Karyoroshye. Iwe Jesse nyakabutura. Jesse wagibonye. Imaze mwana twanize se ubwo niwe wabayibonye. Nese wagiraga mu ikanzu. Ngandeberamo none ikintu kingana gutya kigera mu mavi mana. None se bitwaye iki? Hari ikintu bitwaye se? None se si guca nyine. Niki wacu bajya bavuga ngo tujye twambara gutya. Ikabutura. Tuyishiremo nyine. Ikabutura. None se. Ese uzi ko ari ikigoryi mana, ese uzamusiye muryari. Basi wambaye ikaki. Bamera cyane muyobozi. Aho Kigali irameze neza. Buriya uyu mudugudu ubayemo gutemwa. Aho ukubona nambaye imyenda y'akazi mba ndi kugenda propose amakuru. Ubona rimwe na rimwe guco uri kugenda muri karitsiye. Ngenda nkata nyine. Rimwe na rimwe ukanyirengagiza. Oya ntago baba nakubonye bakafite ibintu byinshi mu mutwe. Reba nawe ayisi ibo. Ariko rero mwana. Jesse, manzi kuri iki mana? None se wonyine iki wacu. Ikabutura mana. Ese kari ko mama yawe. Basi wambaye ikariso. Ikariso siyishiramo. Nyine ufata ikabutura. Wambaye ikibuno n'ikabutura. N'ikanzu. Ahubwo abantu ko bari ese basi yambaye isura. Ntabwo ibintu byose wambaye ibikabutura. Ese kandi wagira ngo nambare ute? Ukambara subete mu ikabutura se niyi. Hano turi inshuti w'insebye rimwe mu rugo. Ahubwo nakunsebye cyahariya hatagira n'umuntu wongera kuyibona mbabarira wowe cyangwa rwizinga ngaruka ngo bitarigeze aho ngaho. Ese ndayikura. Eh please. Yo baby. Njyewe uretse maze n'igiciro gakeya nyine mubwire Imana. Urumva mwana cyaza gusa ntazi indege nziza mwana. Sha birabyana nabibonye ariko byari biri kubwigira phone. Utese mwana nabonye rero neza. Indwara abasirimu mwana. Umwana wambaye ingutiya gacize nabonye yambaye muruka bucuje mu wambaye akantu ka placas. Yego gacize. Nanyashagaze n'igikabutura mwana. Igikabutura yari yambaye nanjye cyandenze ahubwo nifata ku muntu. Hari Paul bita mama bayitaga kabudensi ya mwana. Ndio muri cyo yari yasuye. Mani, kabudensi ya gusa se. Noneho icyo kabudensi irarenze. Cyo usukuntu cyanganaga ngo runini.